poate era ga papau eu. Oh, yeah. Eu não sei se vou lá, na gavo nini. Eu vou para na gana papau nini. Yo, we are sigue eu nini. Jana kushimisha kanda iyo na nokuri. Uzikuntu. Wese onyerutembe toto da ni nakuyobe. Uturutse ara hirya mu gasese. Njyewe maze kugira ngo ubugune we kamikazi. Umva ye. Ndari mushiki wa regisi akaba yarabaye mukuru. Teka reka. Gikotori ranyishe ninuza n'inkovu. Ese gikotoro? Ni gikotoro niziga n'inkovu reye. Baguhereze ya twatuvuta twamazi sinzi ko batwita. Tungurire. Regisi. Tungurire sheri. Impanuro TV. Inyuma yawe hari ingabo zishinzwe kuturwanirira zoherejwe nima nitakwemerera ko urenganwa. Nasengaga ngo Imana izadufashe duhure na mama wacu imukize kandi Imana imuhe akazi muzamurwanirire abone icyo gukora na irakoze imuhe ubwenge izadufashe turangize kwiga. Ni iki kintu wibukira kuri Regis utaragaruka hano? Wewe usasembere cyane ni iki kintu wibukira kuri Regis? Wibukiraga yuko inzara yabaga yatwisha akajya kwiba. Aka? Akanamuteruraga. Mwabwire. Akagenda hari abakoraga amandazi n'ibindi. Akagenda kurira igipanga akabiterura akabizana. Kandi ukomeza urwanisha ku muryango gusa uburyo byabagamo ntabwo yenda kavuga ko ari sacyana ariko ihangane kandi ukomeze. Sibyo? Sibyo? Kavi, nani kamikazi? Wowe icyo wamwibukiragaho ni iki? Nawe ni icyo ngicyo? Niki kibije bon zibita bikora gute cyo gihe byagemeze gute kugira ngo ufate decision nk'iyo ngiye uje muri risque wabashaka kukubona nda kabana kugirira nabe ariko uvuga ati ngomba kubikora kugira ngo byibuze bashe kibanje babeho na mama abone. Nyine cyana ganye na Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Oh haleluya. No miteho mukiza we umvuko nganya genderer abandi nanjye nusige Yesu mukiza umvuko nganya. Reka nshimire abantu bose bakurikira ibiganiro by'Impanuro TV. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe mwese aho muri, turabakunda cyane kandi tuhora tubifuriza ibyiza. Kuba nicaye aha ngaha ni ukubera Imana, nayo kudukurikira ni ukubera Imana, kandi Imana iha umugisha buri umwe wese udukunda, natwifuriza ibyiza, iha n'umugisha buri umwe wese wagize uruhare mu kubaka uyu muryango. Nimubona twicaye gutya abantu bazi Regis cyane, namubwira ko yaranereranya aterana na mama kandi aho ari amenye ko nakuze igihe kimwe nanjye nzaba umugabo nkagira icyo nimarira kandi nanjye nge nzagira ibyo nkora bitameze nk'ibyiwe, nzakora ibihwanye n'ubushobozi ifite apana gutererana abantu. Ubuse ko yane ko yateye mama inda bakamusigaho ngaho, babona nunzwe n'iki cyane, arakujijwe n'iki? Byose byavuye mu magara ya mama. Ndi ataratangira kurwana nawe tubimenya yarabirangije, nabwo ari kwigamba. Ntituratuza ntitwagira icyo tubikoraho, ndavuga ati nzemera nzakisha uburyo bwose bushoboka ndebe niba ari n'uwanguriza 200. Hano twaje rero ni mu rugo iwabo, muri kuhabona, unabona mu by'ukuri biraruta mbere
kandi nongeye kwishimira kubona mama Regisi ameze neza. Ngeze aha ngaha ndirimbiye akaririmbo aba bashyitsi badufite uyu munsi turaza kubabaganirizaho, uyitwa Kamikazi, uyitwa Kevin. Bazakorera nabi indirimbo ngo Kamikazi na Kevin twitwa kubatandukanye. Bazaririmba iyihe ndirimbo? Nimavuge. Baraza kwivugira cyane. Regisi amakuru. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Kwivuga wikandagira ariko. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Umeze neza? Umeze neza cyane. Ko twari twakuvuze? Nari nagiye. Suhuriza abantu bagukurikiye, nashaka ko tuza kuvugana mu kanya, ariko usuhuza abantu badukurikiye kugira ngo tugire tubibutse neza cyane. Umve ko ari Regisi, abantu bamaze igihe bakunyishyuza nkavuga nti Regisi yari kwiga ntarakoze ibizame bya Leta, mube mumwihoreye. Ubu wasoje abaye umuntu mukuru cyane. Kamem, suhuza abantu kandi yenda ugire n'ikintu navuga ku bantu batari baguherutse Regisi. Mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu. Amen. Kuri guteye isoni se? Aya. Uyu uvuga Yesu rero uvuga uri umugabo uhamye. Mu izina rya Yesu mbanje kubasuhuza. Si byo Kevin? Gira amata. Ngaho ukomeza mama. Iyo mbanje kubasuhuza kandi nkasuhuza buri umwe wese waba waragize ubwitange mu gufasha umuryango wanjye, kandi nkanashimira uri kunyishyurira ishuri muri iyi minsi, kandi nkashimira n'Impanuro TV muri rusange yadufashije, nkashimira na buri umwe wese muri iki gihe ukidukurikiranye kandi ukiduhoza ku mutima, kandi ukunze n'umuryango wanjye. Mbere y'uko nkunda wabanza ugakunda umuryango wanjye. Umuryango wawe. Yego. Yose ni umuryango. Mama Reji, ko mama Reji sisi wewe. Ni kurya ibijumba, nubona ko umurima weze. Ndabona kandi kuko ubona buri maso nibyo bita kigande. Ni ibigande. Ni kigande. Ni ibigande. I belong to you. I belong to me. Give him a hand. Oh yeah, give him a hand. Mapenzi yako yatakuwa milele. Milele ya utaona. Ukabona ndirimbiye akari ende manyira yaramuzi. Ni medi. Yitwa gute ndirimbo? Umeze neza. Umeze neza. Suhuza abantu benshi cyane. Bari bafite amatsiko mu Regisi amakuru byibura. Kuko nta bantu nigeze mbona. Ariko benshi cyane. Urabona bagiye baza kudusura kenshi. Nge nta muntu wigeze unyiyere kusibye mwebwe. Aho bazagenda baza. Amakuru rero meze neza. Meze neza. Waherukaga ryari ubundi? Naguherukaga kera, hashize nk'amezi agera muri atanu gutyo. Ubonye igihe cyahindutse. Warabyibushye, bazanye imvu umeze nk'umusaza. Ni umusaza. Uyu munsi rero ibyishimo ufite, uzi ko cyagiye tuganira. Kamikazi na Kevin. Bari batahanye. Bari bakubabaje cyane. Ngire ngo kongera kubona byakwibukije iki byakwiriye. Byanyeretse ibintu byinshi cyane ko Imana ikomeye kandi ihambaye, ifite n'ibindi zadukorera. Muvuye no mu misa? Tuvuye no mu misa. Byari byabagenze gute uyu munsi? Abana bari bakomejwe, umuvandimwe aradutumira, turamutumikira. Baduhaye ikigage, baduhaye umuceri n'igitoki, twariye twarinda. Wowe se Kevin urabatije? Oya. Kevin urabatije? Yego. Ubatijwe muri etore. Assemblée de Dieu. Ashakoza kudusengera mu kanya. Yego. Baradusengera. Numva ko bisa rero kugise atabatijwe Kevin mutaje kumubatiza. Agiye kubatizwa nawe agiye gukomeza yige. Bose bubageze mu makanga he? Mu wa gatanu niho bagiye kujya. Ese ni kukoroherara? Bizanyorohera. Kuva rihirira agira ngo ibintu byo, ariko Imana iraza kugenda ibikora. Reji,
tujye kugaruka inyuma tujye kujyana mugenda mumfasha gake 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 da eh mubareka ko bakeneye amakaramu marete ni forme n'abakobwa n'abakeneye gushyira tuno tuno two ku mutwe twashize ndetse n'uduke nyina shize yindodo ishize yindodo ni zari zijinja no gutya rurugata ndangije ndabihambura niyo mpamvu ubona bimeze nabi hano inyuma ariko bimeze neza akubwo abanye ariko murasa we eh ariko yewe Kevin we na Regis wagira ngo nimpa ejejejeje wagira ngo nimpa cyangwa nimpa nagari impanga barakurikirana yego ubushize ubwo tuganira siko nta makuru twari dufite kubijyanye n'ababana ni ikintu gikomeye cyari gire ngo cyabaye kubwo ubufatanye n'ubwuzuzanye abantu baje kugira gutya baradufasha abana baraboneka turaze kumenya makuru yawo reji kongera kubona abashiki bawe ngire ngo ni ikintu gikomeye cyane wasabaga n'abantu ngo kubagufasha ubundi mwaje kubona na gute mwaje guhura gute ko nzi ko ari urugendo rutari rworoshye cyane iyo murakoze mu byukuri ni urugendo rutari rworoshye cyane kuba wabona abantu utazi aho babaho batuye muherukana nyuma y'imyaka myinshi nyine ayashize imyaka 5 Ni myinshi cyane ni urugendo rutari rworoshye kandi bisaba imbaraga nyinshi cyane kandi no kuba wasaba nyine abantu ubufasha kamika yesu ashimwe ahimbazwe umeze neza uriyumva gute uyu munsi wa none kuri kumwe na mama na musaza wawe mu bihe nk'ibi ngibi ndikumva ameze neza umeze neza ese ntabwo mwajyaga mukumbura mama cyangwa mukumbura Regisi ko aramukumbura mwabigenzaga guteze twabwiraga dadi ngo turashaka kuza hano akatubwira ngo tuzazana abona amafaranga ubona arabazanye niki kintu yenda wumva kiri ku mutima wawe nyuma y'igihe kinini cyane mudahura mukongera kubabona ni ikintu cyagushimishije ni ukubera ko nageze hano nagasanga ari amahoro niki cyagutunguye kugera hano nasanze bameze neza kandi babayeho neza ok urumva ko ari byiza cyane reji mwaje guhura gute rero n'aba bavandimwe ibyabayeho nyine habayeho kuba nanimba ngo komeze unyihereka yarata nk'utwo tuntu twagiye mu musatsi reji ngo nyibwirize icyabayeho nuko nta nimero kuba udafite ahantu warangishiriza umuntu na hamwe nta nimero naki nyine ni ibintu biba bigoye cyane nyine cyabaye nuko hari umuntu nyine waduhaye nimero natari buvuge kubwo umutekano nyine waduhaye nimero tukabasha guhamagara tukabona na nimero abashiki banjye akabasha kutugezaho nyine bashiki banjye nyine nubwo bitari byoroshye ntabwo byari byoroshye gute ifunguro ibintu byari byoroshye bari bari hanze y'u Rwanda se oya kuba ibintu nyine bitari byoroshye umuntu urabona umuntu kuba yarajyanye abana biwe muri mu buzima nyine bukakaye cyane kugira ngo batabigenderamo urumva nyine kuba gusubiza nabwo biba bikomeye cyane rero kuba yarabaduhaye nawe nyine abiduhaye nabwo ari intambara nyine pe warayirwanye ninde wayirwanye ni wowe cyangwa n'imana aya ni imana yarwanye kuko ngo icyo nakoze ni ukumuhamagara nkamwinginga cyane kandi nyine nkabasha no kumwumvisha nyine ko nta kibazo bazajya ko nta kibazo nyine gihari ok nyuma yo kumwumvisha ibyo ngibyo yenda baje kubasura cyangwa bazongera basubire kureba dadi cyangwa bagiye kuguma hano bazajya bajya gusura dadi icyo nzi neza ni uko nyine abana nyine baje kuguma hano baraje ubungubu muri kumwe yego nyine ubungubu muri kumwe turi kumwe wababonye mu kwa kangahe mama nababonye ejo bundi bamaze mumaranye igihe kingana gute nta gihe gishize ni muri kiriya cyumweru gishize kwa kabiri bamaze ibyumweru bibiri birashize ra haciyemo igihe kingana gute haciyemo nk'ibyumweru bibiri mubabonye
ukibabona wabigenje gute narabakiriye bakira nk'abana banjye ndabaganiriza mbabaza amakuru ya papa wabo bambwira ko ari neza papa asa na papa nabo bazaga cyangwa bazarinda baraje bagera muri gare tujya kubafatira muri gare ntabwo yageze hano ntabwo yahageze icyagushimishije cyane kuruta ibindi ni ikinda usigaye yenda ko warabonye abana urumva ni ikintu cy'ingenzi ariko ikintu cyagushimishije kuruta ibindi ni iki icyanshimishije cyane ni uko mwakomeje mukankurikirana mukaba mwongeye no kunteresha intambwe mukaba mugarutse mwaje ko mwarasoje kwiga bagiye gutangira kwiga bazahita biga hano Kamikaze urumva uri tayari kwiga ni butare ikintu mbona se kiri kugora hano ni iki yenda butari hari ikintu utarimo urabona yenda kandi ukeneye cyane ni nk'iki ntacyo wenda kujya ku ishuri nibwo numva nkomboye ukumbuye kujya ku ishuri kandi ariko tukiruhuka oya tumaze igihe kinini tutajya ku ishuri kuko mwaruhutse aho mbere urumva ukumbuye kwiga ubaye wa kangahe ntabwo twafashe biroti ariko se mbere abaguha akangaho ubundi ubwa mbere se nazaga mu wa mbere wa cumi urasa kevi wowe bimeze bite neza wabaye wa kangahe ntabwo baduhaye piloti nawe wabaguha akangahe mbere se nazaga mu wa mbere wa cumi urumva ko rero ibintu bimeze neza cyane harabura kimwe ujya uba uwa mbere ni ugushyiraho umuhate niki imbwira ukimara kubona mama wabigenje gute narishimye ese ubundi ubu ngubu Kevin yagiye atari akana gatoya cyane yagiye ari muto afite imyaka itandatu uzi ufite ingahe Kevin cumi n'umwe reka da ufite ingahe cumi n'ibiri muri nk'impanga noneho ni nk'impanga hari icyo yenda byakongereho yenda urumva cya gihe haracyemo igihe utabona abana kongera kubona ari ikintu ubwenge bukubakamo mama byaranyubatse byaneye inkunga cyane mu mutwe ndetse numva ubwanjye numva n'ukuntu narwaraga numva bitazongera ni ukuri ntabwo byumvikanye ntabwo bizanongera mu izina ryawe ubu se uri kujya kwa muganga ndi gukurikirana imiti neza ubu ngubu nta kibazo kigira kujya kwa muganga iyo ugiye ubasha kubona uko utega akamoto cyangwa ugenda n'amaguru hari igihe ngenda n'amaguru ugerayo ngenda amaguru njya nyine ariko mwangira nkagaruka ujya ubwira regisi akaguha nka 500 ugatega regisi se yayakura yamubazira yo kayagura none se kuri yo wabura n'amafaranga utega akamoto ugiye kwa muganga ndayabura n'ubu ejo bundi nzagenda n'amaguru nzayakura kuri sako kugira ngo baduhe amafaranga ni ibintu bigoranye bisaba impapuro n'impapuro yego ku mana yanjye dufite ikaye usinyamo nabwo bitavuze ngo ni buri kwezi niba ibiryo byashize turagenda tukababwira ko ibiryo byashize batabyemera bakadusinyira udufaranga nka makumyabiri ngo nimugende mujya mu cyumweru ngo nzabahahire tukaza tugafata gutyo nyine tukemera none ejo twabihakana ntibyo turaza no kuvuga na regisi nawe numva ko ari igitekerezo afite ikindi ariko ku ruhande rumwe urumva nanone ntabwo biba byagenze neza kuko urabona n'umuryango ubu waragutse urumva n'abantu bashyikiye ariko ejo bari baduhahiye da bari baduhaye umufuka w'umuceri umufuka wa kawunga n'ibirayi ibiro cumi n'isukari ibiro bitatu n'umufuka w'intuza w'amakara urugisi aragutekera regisi arantekera cyangwa nawe ujya unyuzamo nanjye ndateka hasi ubu kamikaze ubu ngubu mugiye kujya mujye musimbura ngo ntugateke wenyine muri zose guteka yego uteka ikintu ngo nk'ikintu uze guteka usibye amazi yo kunywa ibirayi bitogosheje agafiriti kamikaze aramukinisha umuntu watekeraga papa wiwe
Nibo babanaga bonyine. Eh wabonaga mwabanaga na papa mwenyine. Hmm. Yo uyasigaye wenyine. Yawe. None se yarakwemere ko baba azaguma hano paka azabazaje bajya kumusa cyangwa aza kubasura. Eh. Mwarabyemeranije. Twarabyemeranije. Ndara gushimisha kandi ayibona nokuri. Uzi kuntu wese onyera utembe itoto da nari nakuyobewe. Uturutse ara hirya mvuga se. Njye nimaje kugira ngo ubwo niwe kamikazi. Umva ye. Ndari mushiki wa regisi akaba yarabaye mukuru. Teka reka. Gikotoro iranyeshe ninuza n'inkovu. Ni gikotoro. Ni gikotoro niziga n'inkovu re. Baguhereze ya twatuvuta twamazi sinzi ko batwita. Tungurire. Regisi. Tungurire sheri. Tungurire gaze. Imana mu buryo nigaragaze. Nikoze. Twato nibisiga twatuvuta twamazi. Twamazi. Batwita kwa midiveni. Yango twa diporozo. Diporozo. Eh. Diporozo sara cyaho. Abaho nyene. Bafungurira mu mavuta ukisigo kahindura gapokeza. Ugasanga kamikazi. Ugasanga kamikazi. Ngagucya kamikazi. Ariko zikuno nasaga kera. Nari izuba. Ubureko no burizuba. Bunde muzikuno nasaga. Nari ndende kamikazi. Nokwe. Nari mwiza we. Narakandagiraga abajepe bagahita barasa. Arizana. Urwanya rwawe najyaga nzukanze none gahunda aracyayikomeje. Reshi reka dukomeze. Reshi ngo tubwire sasa rero. Ikibazo cy'icyo mama yatubwiraga mu bijyanye yenda n'ibikorwa runaka yenda mamutekereza bimeze bite ubundi ku ruhande rwawe ku bijyanye no kubyumva yenda n'ibyo mujya muvugana n'abayobozi muri kubaha amafaranga urumva yenda kubaha amafaranga mukarya amafaranga azagera hashire yenda n'ubundi bibazo byongere. Ufire mu buzima busanzwe kuko amafaranga n'ubundi ngo inkoni y'umwana ishira dondi ariko nyenda nagerageza miliyoni nyenda zigurije banki. Uraziguriza banki usigaye uguriza na banki izi cyo sinyungukira kuri konte broke konte broke ubu ngubu zirafunze bye zirafunze naraziguriza bazabanyungukira 180 ku mwaka. Akira akira kugatekereza se ninde wakakugiriye ni regisi ariko regisi rero umva ko amaze ko umuntu w'umugabo regisi bimeze bite ngo tubwire sasa rero ukuntu gahunda zimeze kugira ngo twumve uko yenda wo ku ruhande rwawe byumva yenda n'icyo yenda mwakoresha amafaranga cyangwa se n'ikintu umva cyagirira umumaro umuryango ku uyu munsi rega ni wowe head of state niwe mutwe niwe mutwe niwe muyobozi w'umuryango tubwirereje uyu munsi wa none ndi gufatanya na mama kugira ngo murebere iby'ejo hazaza dore bashikiye dore abana bazi bishimye ibyishimo bari barabivuze bya mama dizi. Icyo navuga cyo ni uko mu buryo nyine baduhamo amafaranga bisubira akajamuza. Icyo navugamo ko baduhamo nyine amafaranga nyine bo bita nyine nk'uko navuga nko ku bihe biri ubu ngubu ntabwo batekereza ngo uvuge ati nimba umuntu umukoreshereje 100,000 ku kwezi uzi ko nta kintu yinjiza na kimwe nawe nk'umuntu mukuru wakagombye gutekereza kabiri utumvisha ibitekerezo byabo nyine nawe kubwiye washobora kuba ufite ikindi gitekerezo mu gihe nyirabyo nawe abona nta gitekerezo mufitemo kandi wagifite agitanga nyine ntimumufashe nawe nyine hari uburyo yabigenza. Njyewe uko nabivugamo nyine kurya amafaranga nta kintu winjiza n'ubundi mvu navuga ko ntacyo bimaze ni ukurya utabara. Ni ukurya n'ubundi ngo bampe amafaranga ncuruze n'amakara n'udushyi twose barabyanga kandi kurya wicaye ntacyo bimaze wa munganya bimaze iki bofle ntacyo bimaze tubwira icyo nabivugaho nyine bo nk'abayobozi nk'uko babatoye babaturiye nyine gukemura ibibazo by'abaturage icyo navuga cyo nyine ni uko badufasha bakatugura nk'umurima
nubwo batugura basi imirimo ibiri basi umuntu agahinga gihe runaka byakwera umuntu akavuga ati ndikurya ibyo nihingiye byanakomera ukabuzi ko mu murima harimo umwumbati harimo insina harimo umwumbati ukabuzi ko wagenda ukajegajeza ibi bijumba byeze mu mezi angahe atatu ibi ni wabihinze twe twabihinze da ko bitoshye kandi reba turahinga tugakura ikijumba kingana gutya rukocoka bye keje none se igitekerezo se mugize mukibagezaho yendaga mu gisangire y'ibitekerezo igitekerezo cyo twaragitanze si rimwe si kabiri umuntu abivuga bakakubwira ati ibyo bubyihuriye ibyo bubyihoreye ntabwo ubizi ati bubyihoreye bagora muri bubyihoreye bubyihoreye nawe wabona umaze kurambirwa ukaba witurije igihe gitoya ukazongera ati buretse rero nanjye nabonye n'undi ntacyo nakora nditurize neza wajya guhangana no gushyingura koko wajya guhangana no guhamba umwana wawe none se reka yenda tuganire rejije no ku bindi icyo yenda cyo kishobora kuba yenda ari kimwe na mu gitekerezo hari ikindi nari ndi mu gitekerezo mama mfite yenda kuri iyo ngingo yenda mu gihe iyo yenda yo kuba batwagura umurimo mwagira gute kuko yenda inzu yo murayifite inzu yo ni iyanyu kufatanye n'ubuyobozi bw'igihugu na perezida barabatuje ku mukobwa wawe putsuri Putsuri, akoshe mana. Hari ikindi gitekerezo mwana ufite ndapare icyo ngicyo cy'umurimo? Aya, igitekerezo cyo uganiriye n'umuntu ntabwo wabura igitekerezo na kimwe. Wabona gishobora kuba narapropoje umurimo. Yenda hari ikintu bakubwira kitari umurimo. Kuko ngiye ku ruhande rwanjye nshobora kumva mvuga ati ni ikintu gishobora kudasaza n'igihe runaka cyamara. Kuri bo nabo bashobora kuba bavuga ati twaganira tukumva icyo twakoresha amafaranga ariko njye ku ruhande rwanjye mva batugura umurimo none se hari nk'ibyo mujya mukenera yenda mu bundi buzima buri hano yenda harya mugikenera cyane mukabibura kandi ari ingenzi cyane mu bijyanye kurumva niba mama kuko ati njya kwa muganga nkabona na 500 yo gutegesha igare mva nta ni ikibazo Mungu ngubu ntago nikijya kuri sako ngo bampa amafaranga ndi genyine basaba ngo nzane na regisi cyangwa nzane na murumuna wanjye nk'uwo ejo bajya guhaha baragiye baravuga ngo baragurira aba bana imyenda baragiye baragenda ngo barabagurira inkweto ibyo byose ntabyo nabonye si ibyo dukanze tubiri babaguriye ndabizi se simbizi bashobora kudeforoma ngo niba tubahahiye ibishyimbo reka tubahahire n'imboga tujya ibishyimbo na kawunga n'imuceri byonyine mirene na mirene nta kuvuga ngo reka tubahe na bitanu bahawe utubogeri udutogi uduki kandi udutogi ubudukumbuye kandi nacyo yenda ibyo biraza gukemuka nabyo yenda tugira ngo tubiganire reje none se ngo ukomeze utubwire rero sasa tubwire nda hari ibindi nta runaka mukeze nta cyane ahangaha ntibasha kubibona bijyanye n'uko yenda bibagora kubona uko yenda mwabona amafaranga abafasha mu bundi buzima n'imibereho bisanzwe buriya niyo basa hita umutwara dore mwaje mwabivuganye ubundi wowe urasa n'uyu uyu nguyu arasa n'uyu cyangwa turi impanga cyangwa ahubwo nimwe mwababyaye uriya turavuka ubwo twarabyaranye n'uyu nguyu uriya tubyarana uyu nguyu murampindezo n'umutayi mutajya kubarenga abarejisi rwose ati igiparo cyawe ni uwo munsi reji tubwire sasa rero ni nk'ibihe yenda mukenera cyane by'ingenzi bitewe n'ibyo mukabibura cyane bigatuma yenda bibaye ikibazo mukaba yenda n'uko mwatanga icyifuzo kuko wenda bibagora cyane kubona amafaranga ikintu cya mbere umuntu atakwiyumvisha ni ikintu kimwe ushobora kuba utekereza uvuga ati nabonye ubufasha runaka urabufite nk'ubu umwenda ushobora kugushirana kugira ngo nabo bakugure ni ikibazo ni intambara ntabwo bakumva nyine ko ukeneye ikintu
babumva nyavuga ati mugihe se ibi bitaraza barakuronderereje niko bakubwira niko bahita bagusubiza ngo twarakuronderereje ngo baravuze ngo tuzarondereze mbese bari kurondereza bari kurondereza kandi batumva ikibazo cy'umuntu cyejo hazaza cyejo hazaza none se nashira babwira ko bizagenda gute tuzajya mu buzima busanzwe nyine none se tuzabigira gute muzajya mu kidimo nuko demobiliza gusubiza mu buzima tubabwira ngo muduhe nawe gukora amakara cyangwa n'ikindi kintu bakabyanga twabikora iki pasi biragoye umuntu akagombye gufata igare rikangeza mu gago nkarangura agatebo k'inyanya nkaza nkadandika hano zashira nkasubirayo nkajya kudandura ya amafaranga yaba mbonaho n'inyungu ya 500 ku munsi byabyara menshi natega igare ribizana nanjye nkatega ingaro ariko nkabidandika bo reje hose yenda gato yenda tuvuga rukenda kuri bashiki bawe urabona ejo bagiye gutangira ishuri baza basabwa ibikoresho n'ibindi bitandukanye ariko mpireho nsaba abantu bakomeje kubana n'uyu muryango n'abano bana mubamenye nk'uko mwamenyereje Jisi na mama hoya ndabwira bamenye aba bantu badukurikiye bamenye hagira umenya Kamikazi n'umenya Kevin Kevin ni izina niri ni Keza Kevin Keza Kevin tuzana tw'abazungu Mwazi na wakura gehe. Mwazi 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 za wakeza. Wendi yitwa mwiza Kevin Che Guevara Norris. Keza ni wandi. Rumva mwana. Mwa mwisa mazi na wakita isha chila miri mwere. Keza Kevin. Mwiza Kevin. Keza Kevin. Aliko nina kebi soba anu. Keza Kevin. Kuri mwari mwaza ka. Ka ke ke. Ke ke na ke. Keza Kevin ni ke. Niki. Kamikazi wewe yitwa nde? Kamikazi Samuel. Samuel. Karara. Nase kucyabatijwe. Murumuna we ntabatize. Nukubera katari yujuje imyaka. Ne yarataruze imyaka. Naza mukanya uraza kuturirimbira. Bavuga muri korali. Tayiba. Okay, baza turirimbira akaririmbo. Kanya mutake. Tuwibutse muri giye kuririmba kahe? Hejuru y'abami. Hejuru? Y'abami. Hejuru y'abami twagiye. Hejuru y'abami tugiye gutangira turirimbe. Ninga muterere. Hejuru y'abami ndetse n'abatware. Hejuru y'abakomeye. Hejuru y'ibizima n'abamarayika. Ariyo Imana ikomeye. Bamwe biringiye amagare n'amafarashi abandi biringiye ibigirwamana byabo ariko twebwe Imana twiringiye iri hejuru ya byose ari hejuru y'abahanuzi umwami aruta imvura zo mu isi ibyaremwe byose na nakimwe Iyo ni ya Kevin ririmbi yawe. Inyuma yawe hari ingabo zishinzwe kuturwanirira zoherejwe n'Imana itakwemerera ko urenganywa. Hejuru. Yiki? Yema. Hari iki? Imana ishobora byose. Hari Imana ishobora byose. Imana murayizi se? Oya. Ntabwo muzi Imana? Ntabwo twayibona ariko turayizi. Murayizi. Imana muyizi gute? Muyizi mu buhe buryo? Kuba turiho no kubera Imana, kuba twiga no kubera Imana. Ibintu byose no kubera Imana. No kubera Imana. Ni ikihe kintu gikomeye Imana imaze yagukoreye gituma uyishima uyu munsi nawe ukaba arahisemo kuyikorera? No kubera ko twebwe tukiri tugiye umwe ku mwuka wabazima kandi Imana ikabidufasha. Ikabibafasha. Kevin, ni iki Imana yagukoreye ugatangara? Byinshi. Tubwiramo bikeya. Nuko Imana yamfashije nkahura n'umuryango wanjye. Umuryango n'umuryango wawe. Wajya kubisengera se? Ngo tubwire nk'uko wajya gusenga usaba Imana kuguza n'umuryango wawe.
arayisabaga imana kugira ngo isenge isenge nk'ukuntu wasengaga uri gusenga mana uzampe mure n'umuryango wanjye mure na mama mure na Regis gutyo nasenga ngo Uwiteka mwami Imana nyingabo uturinde tubabaye ibyaha byacu ngo ibyo tuba twakoze turaba tugacumura tukavuga tugacumura tugateza tugacumura ngo ariko mwami Imana turakwinginze tuzongere duhure n'umuryango wacu mama umukize natwe turinde tuziga turangize Uwiteka mwami Imana ugumye turinde dufashe turwanira rero mwami tugusabye umwanzi umwami wa Yesu Kristo amen nuko wasengaga urumva ko isengesho ry'umwana ryakoze umaze rero kubona umaze kugira ahantu wasenze iriya sengesho arayishimye washimye uvuga gute simye mvuga ngo Uwiteka mwami Imana nyingabo turagushimye kuba twageze inaha tugahora n'umuryango wacu kuba turi kumwe n'ishimwe rikomeye amen amashyi umukobwa wawe rakorumva uzi kubita abanyamasengesho bakomeye icyo ukoze papa imana imugisha yabareze neza utoza abana gusenga we n'ubundi barasengaga yabajyanye basenga ariko urumva yesu akomereza muri uwo mujyi imana imuha umugisha rwose aho ari tubwire wo wasenga iriya sengesho utarahura n'umuryango n'iryo usenga uyu munsi kayifashe mikoro dore umuntu mukuru cyane iryo nsenga uno munsi iryo wasenze wasengaga mbere mutarahura irebeshe mikoro nasengaga ngo imana izadufashe duhure na mama wacu imukize kandi imana imuhe akazi muzamurwanirire abone icyo gukora na irakoze imuhe ubwenge izadufashe turangize kwiga irakoze imuhe ubwenge irakoze nde Regis irakoze waramwibukaga ni iki kintu bikigira wibukira kuri Regis utaragaruka hano wowe usasembere cyane ni iki kintu wibukira kuri Regis kiraga yuko inzara yabaga yatwisha akajya kwiba yo akanamuterura yaramuteruraga tubwire n'ibindi wibuka kureka kevi tubwire rata tujya bino bintu birababaje ariko mwiseka tubwire kevi byagendaga gute bikoraga gute inzara yaratwicaga mwabwire akagenda hari abakoraga amandazi n'ibindi akagenda kurira igipanga akabiterura akabizana urumva barwaniriraga ishyaka kamikaze ahise yumirwa kamikaze urumiwe oya nta ku ruhande rumwe nubwo ariko n'ishyaka arwaniraga umuryango kandi ukomeza urwanira ishyaka umuryango gusa uburyo byabagamo ntabwo yenda kavuga ko ari sacyane ariko ihangane kandi ukomeye sibyo sibyo kazi nani kamikaze wicyo wamwibukiragaho ni iki nawe ni icyo ngicyo ku ruhande rumwe rebeshaho mikoro tubwire hari ikindi se wibuka yakoraga nyine byatumaga bamukumbura mukanamusengera nka musaza wanyu barwanira ishyaka rukomeye igihe yashakaga n'amafaranga atakatugurira imyenda tukabasha kujya gusenga yashakaga mu buhe bugese ubwo Regis nanjye sinzi ibintu yakoraga twabonaga azanye amafaranga akatubwira ngo tugende ajye kutugurira imyenda mama yabaga arwaye uyu munsi rero dore hari uko ibintu bimeze ni iki kintu wabwira Regis nk'amasaza wanyu barwanishyaga na kera na kare namushimira wamusengera umusabire umugisha nyine Uwiteka Mana nziza Mana ikomeye Mana ifite utwa n'ubushobozi twishyize imbere yawe Mana kugira ngo ubane natwe ukomeze kuturinda ukomeze kutwitaho turakwinginze Mana turi abana b'abantu turakwinginze tubabare ibyaha byacu tweze dutunganye Mana twishyize imbere yawe tubanje kugushimira Mana ku byo wakoze ni byinshi Mana ibyo wakoze ni byinshi birahambaye Mana ntabwo twabona icyo kutugutura Mana uzi ubasha kuturinda Mana irakoze turakwinginze tumugushyize imbere Mana ibyo wadukoreye ni byinshi ujye ukomeza kumuha ubwenge umuhe ibyo amukeneyeho byose Mana umurinde ubuzima
ubuzima bwe amana bamuhigana n'agari bakeya ariko wowe Mana uri Imana ishobora byose na twahanga turi Imana tukomeza kuturinda Mana ukomeza kuturengera intambwe zacu z'ibirenge byacu ukomeza kutwitaho ukomeza kuturwanirira Mana na mama wacu Mana umurengere umukize Mana umukize neza Mana umuhe icyo gukora kandi Mana umurwanirire Mana natwe turengere kandi Mana twiteho duha ubwenge tujye tubasha gutsinda mu mashuri dutaho n'amanota ashimisha ababyeyi tuzaye twizeye mu izina ry'umwami wacu Kristo amen amen amashyi urumva rero isengesho rye asaba abana ko bazi ubwenge bwinshi cyane ndagira ni nk'ubwa nyina ubwenge ni nk'ubwa neza ku gahoro reji ngo kira mikoro tubwire Kevin arabivuze icyo gihe byabaga bimeze bite tubwire abakuraga amafaranga nabo babimenya hano akuraga amafaranga kugira ngo ujye kubagurira imyenda ihangane ngiye kukugora yavuze mu kanya mbona yenda no kwihangana biranze n'amarira araza mu tubwire byabaga bimeze bite abikoraga gute icyo gihe byabaga bimeze gute kugira ngo ufate decision nk'iyo ngiyo ujye muri risque aho bashobora kukubona yenda ukabana kugirira nabi ariko uvuga ati ngomba kubikora kugira ngo byibuze bashiki banjye babeho na mama abone nyine icyo naganye nyine ni ibintu nyine bitaba byoroshye ku muntu yabikora nyine kandi nyine bisaba kuba nyine ufite umutima ukomeye kuba nyine wakwitangira umuntu ugashyira ubuzima bwawe nyine mu bibazo njye nkeka ko nyine ari ibintu bitakorwa nyine na bake nyine aho nakoraga amafaranga nyine kugura ngo bagurire imyenda kuba nyine warakoraga nyine akazi nyine ugakorera umuntu nyine yaba ari byoroshye haba ari ibikomeye nyine byose ukabikora ni nk'ibihe bintu byenda byakugoraga cyane ni nk'ibihe kuba nyine washaka amafaranga nyine ngo ugurire imyenda abantu nyine ni ibintu bikomeye cyane ubwo n'abamuri gusa nyine nakoraga abantu nyine bamwe nyine nkabacururiza nyine n'abandi nyine nkagira nyine ibyo nabakorera nyine ariko nyine bidahuye nyine n'amategeko hari abana benshi cyane ujye tujye tubona bakora yenda akabona nk'ayo mahirwe afite n'umuryango wabaye gutyo bagakora bakishyirira mu bifu byabo cyangwa se bagahitamo kujya kwibera mu muhanda akavuga ati rundi mu rugo n'ibibazo naho nzajya n'abandi bimenye nanjye nzimenya kuki utagiye muri uwo mubare ukavuga ati ndarwanira ishyaka abavandimwe mirere na mirere n'ubundi icyo navuga n'ubundi gutererana umuntu ntacyo bivuze kuba umuntu nyine wamusiga ngo ukagenda ngo ngiye ngo gukorere ibyawe kurya n'ubundi uri wenyine ntacyo bimaze icyiza ni uko akiki akabisi n'agahiye nyine wagasangira n'umuntu iyo urebye abashiki bawe uyu munsi se niki kintu wabasaba yenda aho bageze uyu munsi wa none kugira ngo nabo ejo bavemo abantu ababyeyi beza bazabera igihugu bavemo abakobwa beza igihugu cyose kizaba cyishimiye kuba gifite muri ubwo buryo tubwire nyine njyewe icyo nabasaba mu gihe nyine tugifite ubufasha nyine nyine twakwita nka kirengera nyine nuko bo nyine bakwiga nyine bagakora cyane bakagera nyine aho bigeza kandi bakazarinda ababo kuba mu buzima bubi nk'uko twabayemo nyine kandi nta nubwo buzongera kubaho si byo se nimuhora musenga se Imana izaba buzima bwiza si byo Kevin ubu ngubu mugeze aho nawe muzajya muremera abandi mukomeze mwige si byo mukomeze ariko munasenga mbere yo kuryama mujye musenga munabyuka munasenge na saa sita munasenge uri kumva musenge musaba Imana akomeze kugenda abafasha n'ibyo byifuzo byose mukomeze munasengere mama murakomeze munasengere Jise nawe mwisengere munasengere n'abantu bose bagiye bakorera umugisha kugira ngo bino bibe bimeze gutya si byo se ujye mukusengera abantu se bagiye bafasha mama kugira ngo yivuze Regisi kugira ngo yige no kugira ngo wende uyu munsi mwe mubasha kubona ibyo kurya yenda uko bikwiye mujye mubasengera
Kevin juba senyera wewe? Ah, tubwiza ukuri. Ubu ngubu rero sasa rero. Ndeje. Nashaka kumbwira ibyifuzo ufite uyu munsi wa none nda ku ruhande rumwe kugira ngo tunareke munateke munarye dore umugoro burageze. Sibyo se? Eh, tugire indi byifuzo nda ufite binajyanye na nimibereho n'ubuzima yenda ubona mama ukabona yenda bashiki bawe gutyo no kugira ngo ejo ibyo waharaniye kugira ngo bigerweho bitazigera bicika amazi cyangwa se niterambere waharaniye rigerweho binajyana urumva n'umugisha Imana yabahaye mukabona abantu bakunda batabazi aho bari hose ku isi tubwire justice tugira ngo nabyo tubimenye ibintu bigende neza inye mbere na mbere nyine icyifuzo mfite icya mbere nyine icyifuzo ufite nuko nyine kuba abantu nyine badufasha nyine bagafasha bashiki banjye nyine bakiga nyine ntacyo bitayeho na kimwe nyine icya kabiri mfite nyine icyifuzo nuko nyine mu bufasha baduhaye nyine batuguramo ikintu kizima kigaragara kizaba urwibutso rw'uko bagize neza ko kurya by'inzara yakwishe n'ari gihe tivuga ko wanariye yego ariko byivuze hari ubutaka uravuga ati buno butaka niki yari inzu yo irahari nta kibazo yari itungo ari ikikorwa runaka kigaragara bigenda gutyo ndumva ruko nkuko bimeze mama reje imana ishimwe nasanze n'ukuri umeze neza ndishima natwe hano tugese ntuzi ko ari kure Mura ita musubira ikiganiro ndakubwiza ukuri yego ko numvise ngo Kevin na Kamikazi baje nanga kuryama kandi nshimiye na papa wabo mugenda amahoro mugire amahoro ibindi bizakurikiraho muzagenda mubimenye nyine tubimenye ni cyo kintu gukenera muri iminsi n'ukiboneye mama reje ngo abana banywaga amata ntibari kuyabona kwa papa banywaga amata Nibari kuyabona pe hano se bakamisha gute litiro Nibari 400 Kaje litiro nangaye litiro yishyushye ni 400 na 400 kurumva 400 na se 450 ngire ngo konga nyine ni 400 kubona bafite inka zabo ni 400 hano byibuze litiro ya regisi na Kamikazi na litiro yare naye batekera mu gikoma nacyo byaba bitwa ariko bakayabona inkunga mubiri byibuze ikiyongera kuko umwana nkwe yamatamenye ubwenge kandi akaba n'umuhanga none se wandangwe narabonkeje hose regisi wenyine abana banywe yamata urumva rero bakeneye amata sibyo nukumbi amata se Kevin Wese ko mutari mwambwiye ko mutayaheruka. Mwari mwabitse banga Kamika. Oya. Reje ko panose yagucikiye. Aya. Imyenda yagushiriyeho. Aya. Yabona. Yango hoya. Urumva nibyo ndi yatubwira cyakare. Utubwira kare ngo numwe nzirashira. Nsi nayo ibyo ari byo kumbi ni panaro nuko yabaye. Aya. Cedric nuherekare ndabona hari Imyenda gucikiyeho ni ukuri ntabwo byoroshye ya numva n'ibibazo bikomeye cyane gusa bose bamuguriye yarashize ntabwo ikimukwira yarabitanze urabona yese umuntu w'umugabo ni niyo pana arasigaranye yonyine n'indi imwe yo kuzindukana indi imwe yo kuzindukana ibintu byaramwanze yarabitanze wahereye ubuntu uzajya utangira ubundi Imana iguhe ibindi rero Imana iguhe imyenda ni ukuri agira ugura regisi imyenda agurire Kamikazi akakenda n'agakweto ariko njye mbere na mbere ndashaka ubaha amata mama regi ni ukuri sibyo regi hari ikindi kintu usomva watubwira nyine icyo nababwira yegereze mikoro icyo nababwira ni uko nyine nashimira nyine abantu nyine badukurikira muri aka kanya haba badufashije haba nyine n'abakidufasha haba nyine n'abagifite nyine ibyo byiyumvira byaba nyine kandi nyine
mbere na mbere nyine ndashimira pari nyine ku ruhare rwiwe bamwita Kayigema ukinyushyiriye nyine ishuri n'umuryango we rwose ukima nyine buri kimwe cyose nyine n'umugisha ukomeye cyane Kamika hari ikindi wumva watubwira ni iki tubwira ndashimira abantu bose badufashije ibyo bakoze byose Imana ijye ibabehera umugisha mwakire umugisha uturuka ku mwana hari ikindi mvushaka kutubwira se Kevin nuko ndashimira abantu bose bafashije nakoze kwiga banadufashije bakaba baranatwubakiye inzu ni ukuri amareje kwevuga si ukuyamara tuzagaruka kandi twize ko tuzagaruka ibidasobanutse byasobanutse mu izina rya Yesu amen ndasenga kadukomeze tujyane muri uwo mujyo rero tukomeze dusenge Imana I belong to you belong to me ndishimye cyane Imana ibahe umugisha sibyo namwe regisi Imana iguhe umugisha kandi ukomeze kwiga neza namukomeze kwiga neza kandi n'abantu badukurikiye mwese Imana ibahe umugisha cyane cyane abantu bitanze ku bw'uyu muryango umwana nungutse wa mukuru wanjye nawe turabana n'umwana mukuru nawe murabana mukuru wawe witwa nde Trifine ni Trifine amakuru yeze ara nawe yari ari mu minsi mikuru aho yiga muri mu musangira akagaje ni beza cyane so turabakunda cyane rero Imana ibahe umugisha abantu twakomeje kugera muri uno rugendo myaka n'imyaka tuzakomeza no kugenda kandi Imana ihe umugisha ibikorwa byanyu byose n'ibiganza byanyu byitangira ababaye aho muri hose turabakunda Imana ibagirire neza nakagaruka Imana ibarinde Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.